abapadiri batuzaniye ivanjiri igihe bageze i Rwanda. Igikorwa cy'iyogezabutumwa cya mbere bakoze ni ugutura igitambo cy'Ukaristiya. Uwo munsi kuwa 20 Mutarama 1900 u Rwanda rwakiriye icyarimwe impano y'abasaserdoti, intore n'intumwa zayo mu Rwanda, rwakira n'Ukaristiya ntagatifu mu misa ya mbere yaturiwe hano Ishangi. Turabikorera yubile. Kuri uyu munsi wa none rya hembe tubwirwa n'igitabo cy'Abalevi, ihembe ritangaza yubile ryo munganiye mu Rwanda hose. Twaje twese duhimbawe kwizihiza Uhoraho, turasingiza, turashimira Imana, turaririmba twikiranya Ukaristiya n'ubusaserdoti. Tumurikiwe n'iri jambo ry'Imana, Nyagasani amaze kuduha ifunguro. Nimucyo bavandimwe tuzirikane izo mpano z'impanga Imana yaduhereye icyarimwe. Mu gitambo cy'Ukaristiya Nyagasani yaratwihaye ngo tugire ubugingo bw'iteka. Ubwe arabivuga aturya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye agira ubugingo bw'iteka. Kuri uyu musozi wa Shangi, kuri uriya munsi u Rwanda rwabwiwe bwa mbere iyo nkuru nziza ngo nimwakire murye, nimwakire munywe, iki ni umubiri wanjye, iki ni amaraso yanjye. Mu gitambo cya misa Yezu Kristo akora ku buryo budasesa amaraso ibyo yakoze ku wa gatanu mutagatifu. Mu nyigisho ziyobora ukwemera kwacu duhamya ko Ukaristiya ari uburyo Nyagasani akomeza kwitura nk'uko yituye mu gitambo cyo ku musaraba. Koko rero igihe cyose igitambo cyo ku musaraba Kristo intama ya Pasika yituyeho gituwe, ni igikorwa cy'ubucunguzi bwacu tuba duhimbaje. Cya gitambo cyaturiye ku musaraba kuri Karuvariyo nicyo umusaserdoti mu cyimbo cya Kristo yaturiye bwa mbere hano Ishangi. Musenyeri Yozefu Hiriti n'abo bari hamwe bageze i Rwanda hano Ishangi bahubatse urutambiro batura igitambo. Bagenje nk'abandi bakurambere nka Aburahamu, bibwirwa mu gitabo cy'Intangiriro, nka Izaki nacyo muri icyo gitabo, nka Yakobo muri icyo gitabo cy'Intangiriro, nka Musa mu gitabo cy'Iyimuka Misiri. Abo bakurambere bacu nabo igihe bageze aho Uhoraho yabatumye bubatse urutambiro maze batura Uhoraho igitambo. Iyi alitari y'isugi tureba hano twese kuri iyi yubile iratwibutsa icyo gikorwa cya mbere cy'iyogezabutumwa mu Rwanda. Kubaka urutambiro no gutura igitambo. Iyi alitari izakomeza kutubera ikimenyetso
cya misa ya mbere u Rwanda rwakiriyemo uwo mugisha w'ijuru. Umusaserdoti waturaga kiriya gitambo dukorera yubile yari mu cyimbo kandi yunze ubumwe ku bwa roho n'imbaga y'abakristo bari bagiye kuzakira ukwemera bakabatizwa. Kuri patena ni ka gasahani umusaserdoti aturiraho umubiri wa Kristo. Musenyeri Hiriti n'abasaserdoti baturanaga igitambo, batuye igihugu cy'u Rwanda, batura abagituye, batura imirimo y'iyogezabutumwa yari itangiye, batura amateka yose y'iki gihugu, batura n'ibyago byacyo. Muri uko gutura hagati ya Kristo n'abari bagiye kuba abayoboke be, habayeho icyo twita mu mvugo yacu y'ukwemera umusabano w'agatangaza. Dushatse ndetse twavuga ko ari igihango gitagatifu, aricyo Nyagasani Yezu yise isezerano rishya rishingiye ku maraso ye. Ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinti umutwe wa 11 umurongo wa 25. Muri icyo gitambo cya misa umugisha w'umucunguzi warururutse usakara ku Banyarwanda. Burya koko mu gitambo cy'Ukaristiya dutura kamere yacu n'ibyayo byose, maze Imana yo muri kamere yayo y'ubumana ikakira ikiyunga na kamere yacu ikayitagatifuza. Mu guhabwa Ukaristiya duhinduka uwo duhawe. Uwo ni Mutagatifu Agustin. Igitambo cy'Ukaristiya kibumbatiye ubukungu bwose bwa roho bwahawe Kiliziya, ni ukuvuga Yezu Kristo ubwe, ikaba kandi isoko n'isorezo ry'imirimo y'iyogezabutumwa. Kiriya gitambo cya misa dukorera yubile cyabaye isoko y'imigisha yose n'inema zose zaherekeje iyogezabutumwa muri iki gihugu cyacu. Harakabaho Ukaristiya ntagatifu, harakabaho ubusaserdoti n'abasaserdoti. Kuri iyi yubile turahuza umutima dusingiza Imana. Dushime Umwami Yezu udukunda rwose, yemeye kudutoramo abasaserdoti. Tubisubiremo turirimba kugira ngo dusenge kabiri. Dushime Umwami Yezu udukunda rwose, yemeye kudutoramo abasaserdoti b'Imana baragahoraho barakagwira. Tutabafite ntitwabona umukiro twarongewe n'umucunguzi. Bakristo bavandimwe muryango w'Imana, imumundire mbasabe kandi mbikore mu izina ry'abandi basaserdoti. Mu gihe cyo gutura igitambo cya Yezu Kristo kuri patena, muze kudutura twese abasaserdoti banyu.
ntimuduture kandi mu kivunge, muture buri wese mu izina